hanyuma zirikana ko niba usanzwe usoma umuntu mu buryo runaka ntabwo bivuga yuko ari byo ugomba kuzakomeza gukora byanze bikunze, cyane cyane numara kureba iyi video, kuba wahindura uburyo bikoramo, kuba washakisha akantu k'agashya, ibyo ngibyo ntabwo ari bibi, ni ibintu byiza. Ikindi kandi niba utajyaga usomana n'uwo mwashakanye cyangwa se n'uwo mukundana kubera yuko byari bitakurimo neza cyangwa se bibaza icyo gukora n'icyo kureka, iyi video ishobora kuza kugufasha kuba noneho wabikora, cyane cyane niba mwarashakanye. Wivuga ngo tumaze imyaka myinshi tudasomana ngo n'ubu sibwo ngiye kubikora, uze kugerageza hanyuma uzambwira. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora ni ugukora ku buryo umuntu ugiye gusoma abanza akabishaka. Ibyo ngibyo rero ubikora gute? Muri kumwe, muri babiri, muri ahantu runaka, wakagombye kubanza gufata akanya ko kumureba mu maso. Fata akanya ko kumureba mu maso, hanyuma nawe akurebe mu maso, mushobora kuba mutakivuga mwarekeye aho kuvuga, hanyuma mukagenda mwegerana mwegerana buhoro buhoro, ujyana umutwe buhoro ureba ko nawaza, ujyana umutwe buhoro ureba ko nawaza. Niba ataza ubwo ngubwo ntabwo ari kugusubiza, ashobora no kutaza ariko ukabona yuko atari guhunga. Icyo gihe bikwereka yuko nawe igikorwa kirimo, bikaba biguha go ahead cyangwa se bigufungurira inzira z'uko icyo gikorwa mugiye kugikomeza. Hanyuma rero uramwegereye, mwamaze kwegera mu maso hamaze kugirana, faces zanyu ziregeranye, ushobora no kudahita umukozaho iminwa, mukabanza mugakozanya agahanga, mugakozanya izuru, mukabanza mukegerana, mbese mukareka imitima yanyu nayo ikabanza ikaganira, mugafata uwo mwanya wanyu, buri wese akumva koko agiye muri ya gahunda yo kubashaka gusoma mugenzi we. Niba rero utangiye gusoma umuntu, twabivuze ko ubanza ukirekura kandi ufitemo icyizere, urabizi ko ugiye kubikora kandi uburyo ugiye kubikora ari bwiza, ubifitiye icyizere, bigendemo buhoro, wirekuye, ntabwo iminwa yawe wayikakaje n'ururimi rwawe ntirukakaye, bigendemo buhoro buhoro buhoro, wihita uhutiraho wirukanka. Wamaze kumwegera, kumwe twabivugaga, mwamaze kurebana mu maso mwegeranye, buri wese atangiye kumva abishaka, noneho utangiye gukoresha iminwa, wowe guhita ukoresha ururimi, ukoresha iminwa yawe buhoro buhoro, hanyuma iminwa ye yawe uyisiga kuye buhoro buhoro, hanyuma noneho kandi mukiri muri icyo gikorwa navuze ngo bigendemo buhoro, ushobora no guhita waba uretse ukongera ukamusubiza inyuma gatoya, ukongera ukamureba mu maso, ukareba kuko cya gikorwa arimo kugishaka ko akigushaka koko. Hari igihe murebana mu maso nka gutyo, mukaba muramwenyuye muraseka, cyangwa se mutanaseka ariko ukabona koko umwe aracyashaka undi, hanyuma mukongera mugatangira, mukongera mugakomeza. Mbese ni ukuvuga ngo icyo gikorwa ni ukugiha umwanya wawe wose, nta bintu byo kwirukanka cyane. Mu gihe rero urimo gusoma umuntu, bigira ibintu bishimishije, ibintu bihinduka. Niba watangiriye ku ruhande rumwe, ugere hagati, ukomeze no ku rundi, witonze kuryaminwa buhoro buhoro, ibintu byo kuza gushaka gutangira kumuha ururimi buhoro, urujyane buhoro, si ngombwa guhita urumuha rwose rwose cyangwa se ugahita urujyanana n'ibicanwe byose. Ariko nkubwire ngo mu gihe uri utangiye guha umuntu ururimi, bya bintu byo gushaka kumuha amacanwe yawe, ibyo ngibyo uzabyirinde, uzabyirinde. Ni ibintu ushobora gukora witonze, wenda ku muntu runaka kubera yuko muzi ko ari ibintu mukunda, ariko ntuzapfe kubikora ku muntu uwo ari we wese utaramenya niba koko ibyo bintu ashobora kubisiporuta, kuko aho kugira ngo yishimire kugusoma ashobora guhita azana ikintu cy'igiseseme cyane, akumva guze naho agushyira, bityo kongera kubona kise bikaba byakugora. Rero irinde kuzanamo ibintu by'amacandwe, niba utangiye kumuha ururimi cyangwa se niba ugikoresha na ya minwa, ukore ku buryo wa muntu nibirangira adashaka ibintu byo kwihanaguraho, bigendemo rero ubuhoro kandi ubigira ibintu bishimishije, kandi n'intoki zawe uzikoreshe, uzikoreshe umenya aho ziri, ese ziri mu mutwe, mu musatsi we, ese ziri mu mugongo we, ese zirimo ziramukorakora ahandi hantu, donc nazo zikoreshe, bibe ibintu kuko byerekana yuko umushaka wese wese. Mu gusomana rero umuntu ashobora gukoresha iminwa nk'uko twabivuze, ndetse mu gihe kinini cyane ushobora gukoresha ururimi ukarukoresha neza ku buryo bitaje na mugenzi wawe, kandi ugenda wiyumvamo kwa kwakira. Ariko ushobora no gukoresha amenyo ukaba wayarumisha gatoya cyane ku munwa we wo hasi, ariko kuri bwa buryo utaza kumuruma cyangwa se kukomeza umunwa we akumva ameze nk'umuntu ushatse kukwiyaka, ahubwo ibintu biryoshye bimeze neza bituma uvariya cyangwa se ugenda uhindura ibyo wari urimo gukora. Ibyo rero birashoboka. Ikindi kandi ugomba kuzirikana ni uko umuntu ntabwo asoma ku munwa gusa, ntabwo usoma ku munwa gusa, ushobora gusoma umuntu mu gahanga, kwerekana yuko umukunze cyane, umwishimira kandi wumva umuproteja, ushobora gusoma umuntu mu kiganza kubera yuko wishimiye cyane kuba muri kumwe cyangwa se n'ibyo yakoreye n'ibindi, ushobora gusoma umuntu ahantu hatandukanye. Kandi igihe noneho murimo musoma na bya bindi byo bisa naho byenda kuganisha ku gikorwa nyirizina, wibuka yuko
kumusoma no kwijosi cyangwa se wahagira ugasa n'uharuma nabyo ni ibintu biryoha cyane kandi bituma gusomana bibi bintu biryoshye ibintu byiza cyane ibyo rero nibyo nashaka kukubwira wikumva ko buri gihe umuntu mukundana cyangwa se umuntu mwashakanye byanze bikunze ugomba kumusoma ukubonye kuzirikana ko niba ari mu gitondo mubyutse ese iyo mubyutse mu gitondo umwuka wawe mu kanwa umeze gute ese ufite ururenda ikintu cyo nakwita nk'ururenda mu kanwa icyo gihe biragusaba yuko uzajya ubitekereza ukabanza ukagenda ukiborosa kugira ngo uri fresh kugira ngo umusome nawe abikunze abishaka kandi nanone niba nta kibazo nafite ukamenya uburyo bitangira ukamenya uburyo ubijyamo ukamenya uburyo bitwara buhoro hanyuma kandi ukamenya kwirekura nk'uko twe twabivuze ukareka kwikomeza ngo umuntu agire ngo arimo arahonda ku giti kandi ukavariya ukaguranya ukamenya icyo ukora aho uvana naho ugeze mukibuka gufata umwanya wanyu wose mukibuka kurebana